tugiye kwigira hamwe iki gisho kivuga ngo kuki nahisemo kuba umudivantisite ni gute wavumbura abahanuzi n'inyigisho z'ibinyoma ibya cumi na kabiri umurongo wa cyenda cya kiyoka kinini kiracibwa nicyo yanzoka ya kera cyitwa umwanzi na satani nicyo kiyobya abari mu isi bose kuva muri edeni kugeza uyu munsi mu binyabjana byose imana yagize abantu bahagarariye ukuri imana yatoranije abisirayeri yihe mpamvu yesaya mirongo ine n'icyenda umurongo wa gatandatu hati nzaguha kuba umucyo wo kuvira amahanga kugira ngo agakiza kange kagere ku mpera y'isi yesaya igice cya kabiri umurongo wa gatatu amahanga menshi azahaguruka avuge ati ni muze tuzamuke tujye ku musozi w'uwiteka ku nzu ya yakobo kugira ngo ituyobore inzira zayo tuzigenderemo kuko isi yoni ariho hazava amategeko i Yerusalemu hagaturuka ijambo ry'imana ahagomba guturuka ijambo ry'imana si maka si roma ni Yerusalemu yohana kane umurongo makumyabiri na kabiri yesu ati “Dore mwebweho musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu bayuda abisirayeri mu rugendo bava mu misiri bagana i kanani bageze mu butayu bwa sinayi imana yabwiye Mose kuzamuka umusozi aho yamaze iminsi mirongo ine ku musozi wa sinayi Mose yeretswe ishusho y'ubuturo bwera bwo mu ijoro ahabwa n'amategeko icumi Mose yahawe amategeko yagombaga kumenyesha abisirayeri nk'urufatiro rw'ingoma y'imana Mose yongeye kubwirwa amagambo akurikira wowe musa itegereze neza igishushanyo mbonera maze kukwerekera kuri uyu musozi muzabe aricyo mukurikiza kuva makumyabiri na gatanu umurongo wa mirongo ine n'abahebura y'umunani umurongo wa gatanu ni iki imana yashatse ko abisirayeri biga igihe yabategekaga kubaka ubuturo bwera icya ubuturo bwera bwashyiriweho kudufasha gusobanukirwa yesu we igitambo cyacu akaba n'umutambi mukuru ijya kabiri ubuturo bwera yari ifashanyigisho abisirayeri bagombaga kwigiraho inzira yagakiza ikaba ari na buryo tugomba gukurikiza uyu munsi gatatu imana yagaragarije umuntu uburyo abasha gushyikirana nayo kane imana yagaragarije umuntu inshingano ye mu gakiza ke inyigisho y'ubuturo bwera ifitanye isano cyane n'ibihe bya nyuma tugezemo gusobanukirwa n'ubuturo bwera ni ingenzi cyane bibasha gutuma umuntu asobanukirwa n'ubuhanuzi bwinshi muri bibiriya ubuhanuzi burenga mirongo itanu muri bibiriya buvuga ku buturo bwera urugero a ubuturo bwera mu gitabo cya daniyeli daniyeli igice cya munani umurongo wa cumi na kane haravuga ngo arasubiza ati bizageza iminsi ibihumbi bibiri na magana atatu uko bukeye bukira nyuma ubuturo bwera bubone kwezwa b ubuturo bwera mu gitabo cy'ibyaha ibyahishuwe igice cya cumi na kimwe umurongo wa mbere kugeza gatandatu na cumi n'icyenda bampa urubingo rusa n'inkoni bati haguruka ugere urusengero rw'imana n'igicaniro n'abasengeramo ariko urugo rw'urusengero urureke nturugere kuko rwahawe abanyamahanga abahamya bange babiri nzabaha guhanura bahanure iminsi igihumbi na magana abiri na mirongo itandatu bambaye ibigunira bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago byose uko bashatse urusengero rw'imana rwo mu ijoro rurakingurwa habonekamo isanduku y'isezerano ryayo habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba n'igishyitsi n'urubura rwinshi imana yagaragarije umuntu uburyo abasha gushyikirana nayo binyuze mu gishushanyo mbonera ari buturo bwera reka tubirebeho gatoya igihe abisirayi bavaga mu gikuta bageze mu butayu bwa sinayi imana yategetse monse kubaka ubuturo bwera mu gitabo cyo kuva igice cya makumyabiri na gatanu hari inyubako imana yari yarategetse mose kubaka hagombaga kuba ahantu h'ihuriro n'imana kuva makumyabiri n'icyenda umurongo wa mirongo ine na gatatu buri kantu kose ko mu buturo bwera kari ikimenyetso cya Kristo. umugambi w'ubuturo bwera ni imfashanyigisho abisirayeri bagombaga kwigiraho inzira y'agakiza na n'uyu munsi bugaragaza ibijyanye n'agakiza kacu imana yerekanye y'uko uburyo bwose bwo kuramya abantu bihitiramo butabasha kubageza ku bugingo buhoraho inzira yawe mana iri mu buturo bwera ni muri zaburi mirongo irindwi na karindwi umurongo wa cumi na gatatu bivuze ko ntudakurikiza iyo nzira uzayoba iki gishushanyo mbonera ni gute harimo umugambi w'agakiza iyo winjiye mu rugo habagamo igicaniro cy'ibitambo hakaba n'igikarabiro ku gicaniro cy'ibitambo niho inyamaswa zatambirwaga ibyo bishushanya iki ni igitambo cya yesu kirisitu iyo umunyabyaha wicuza yegeraga ubuturo bwera ngo atange igitambo yazanage itungo umutambi akarisuzuma ko nta ntengeri ifite igihe yabaga amaze kurishima umunyabyaha yarambikaga ibiganza bye ku mutwe w'iryo tungo umutambyi agasarira imbabazi uwo munyabyaha ubwo rero ibyaha bye byabaga bigiye kuri rya tungo nyuma agahabwa icyuma cyo gusogota iryo tungo hakurikiragaho umuhango wo gukumisha amaraso no gutamba iryo tungo kwica itungo byerekanaga ububi bw'icyaha bikongera kwerekana ko umunyabyaha adakwiriye kwibera mu byaha aho kwihana ahubwo akivugira ati imana ni urukondo umuntu utihana azarimbuka umuntu utihana azarimbuka hirya y'urutambiro hakurikiragaho igikarabiro cyo abatambyi biyuhagariragaho ibiganza n'ibirenge ibyo mu butumwa bwiza bishushanya umubatizo yesu ati ni ukuri ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'imana yohana gatatu umurongo wa gatanu iyo winjiye ahera uhasanga iki ameza y'imitsima iyo mitsima ishushanya ijambo ry'imana gutegeka kwa kabiri igice cya munani umurongo wa gatatu haravuga ngo umuntu ntatungwa n'imitsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'uwiteka habagaho n'igicaniro cy'imibavu ari cyo gishushanya amasengesho yacu n'igitereko cy'amatabazi arindwi gishushanya mwuka wera ariko nanone ni ubuhamya bwacu binyuze muri mwuka wera yesu ati muri umucyo w'isi matayo gatanu umurongo wa cumi na kane icyumba cya kabiri cyitwa ahera cyane gishushanya aho imana yicaye mu ijuru habagamo isanduku y'isezerano umupfundikizo w'iyo sandugu wari ushushanyijeho abamarayika babiri bitwa abakerubi uwo mupfundikizo witwa intebe y'ihongerero ishushanya intebe y'imana intebe y'ihongerero yariri hejuru y'isanduku y'isezerano ibyo bisobanuye ko urufatiro rw'ingoma y'imana mu ijuru no mu isi ari amategeko yayo kuko ariyo yabaga muri iyo sanduku y'isezerano ikindi kandi amategeko niyo azashingirwaho mu rubanza yakobo igice cya kabiri umurongo wa cumi na kabiri amategeko niyo amenyekanisha icyaha abaroma karindwi umurongo wa karindwi iyo dukomeje kwegera yesu amafuti yacu yose arayatugaragariza kugira ngo atsembweho abaheburayo igice cya cumi na kabiri umurongo wa cumi na kane haravuga hati mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazabona umwami umwamiimana rero kugira ngo mbashe kwezwa ngomba kwireba mu ndorerwamo y'amategeko noneho dushobora kwibaza tuti iki gishushanyo mbonera cy'imana gihuriye he n'agakiza intambwe ya mbere yo kwinjira mu gakiza ni ukwizera yesu ibyo bishushanya urutambiro amatungo yatambwaga nayo yashushanyaga yesu intambwe ya kabiri niba amaze kwizera yesu ngomba gutanga ubuhamya binyuze mu mubatizo umubatizo ushushanywa n'igikarabiro intambwe ya gatatu niba maze kubatizwa mba ngiye gutangira urugendo rwo kwezwa cyangwa se gukura mu by'umwuka nzakuzwa n'ikirero ngomba kwiga ijambo ry'imana ari byo bigeranywa n'ameza y'imitsima niba niga ijambo ry'imana nzakenera no gusenga aribyo bigereranywa n'icyotero cy'imibavu niba niga ijambo ry'imana nk'anasenga nzakenera kumurikirwa na mwuka wera kugira ngo mbashe guhinduka mu mico mwuka wera agereranywa n'igitereko cy'amatabaza guhinduka kwangiye kuzagaragarira mu mirimo nkora umurimo w'ibanze ni ukumurikira abandi nabo bakamenya imana mu rugendo rwanjye rwo kwezwa amategeko azandinda kugwa mu cyaha benshi bavuga ko bakijijwe abo bavuga ko bakijijwe bisuzume barebe niba buri ntambwe igize agakiza bayubahiriza babone kuvuga ko bakijijwe twese turabwirwa aya magambo aboneka mu rwandiko rwa kabiri rwa igice cya cumi na gatatu umurongo wa gatanu ngaho ni mwisuzume ubwanyu mumenye yuko mukiri mu byo twizera rero iyi niyo nyigisho satani atifuza ko abanyamadini benshi bamenya kuko ni amadini make uzumva bigisha iyi nyigisho y'ubuturo bwera Zaburi igice cya mirongo irindwi na karindwi umurongo wa cumi na gatatu haravuga ngo inzira yawe mana iri mu buturo bwera bivuze ko niba udakurikije iyo nzira uzayoba urwandiko rwa mbere rwa yohana igice cya kane umurongo wa mbere baratubwira bati bakundwa nimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku mana kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi ikibazo cya mbere ni gute wavumbura inyigisho z'ibinyoma reka turebe iyi mbonerahamwe bibiriya iti hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubati zo umwe abefeso kane umurongo wa gatanu ni ukuvuga ko nubwo inyigisho ari nyinshi imwe niyo iva ku mana noneho mu rundi ruhande abahanuzi b’ibinyoma bati: twese dusenga imana imwe amadini menshi ni nk'uko imana yatanze impano nyinshi satani ashyiraho amadini menshi avuguruzanya kandi ajijije yesu nanone ati ariko nushaka kugera ku bugingo buhoraho witondere amategeko matayo igice cya cumi n'icyenda umurongo wa cumi na karindwi abahanuzi b'ibinyoma bavuga ko babatuwe ku mategeko kubera urupfu rwa yesu bibiriya iti mwakishijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira abe feso kabiri umurongo wa munani n'uwa cyenda abahebura y'icumi umurongo makumyabiri na gatanu hati twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira inyigisho z'ibinyoma ziti kugira ibikorwa by'urukundo uba wifitiye ijuru noneho hariho n'abasuzugura kujya mu nsengero bakavuga ko icy'ingenzi ari ukugira ibikorwa by'urukundo hariho n'abahakanamana bagira ibikorwa byiza mbese bibasha kubahindura abakirisito bibiriya irongera iti dufite umutambi mukuru wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijoro ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri abaheburayo igice cya umunani umurongo wa mbere n'uwa kabiri imiterere y'ubuhanuzi bw'iki gihe ubuhanzi bufitanye isano n'ibihe tugezemo buhishura inshingano yacu mu gakiza binyuze mu bwishushanyo mbonera cy'imana ntacyo babiziho ntibanabyigisha urugero ruratanze daniel umunani umurongo wa cumi na kane bizageza iminsi ibihumbi bibiri na magana atatu uko buke bukira nyuma ubuturo bwera bubone kwezwa iri ni isomo rituganisha ku bihe by'imperuka ariko ntabwo wakumva abantu baryigisha mu nsengero zimwe na zimwe nyinshi elene wayita mu ntambaro ikomeye paje magana atatu mirongo ine n'icyenda ubwoko bw'imana bukwiriye gusobanukirwa neza icyigisho cy'ubuturo bwera n'icy'urubanza rurobanura abantu bose bakwiriye kumenya icyo umutambyi wabo mukuru abakorera muri iki gihe badafite ubwo bumenyi ntibashobora kugira kwizera guhwanye n'ukuri ko muri iki gihe cyangwa se gusuhuza inshingano imana yabahaye umwana w'imana wese afite uwo azakiza cyangwa uwo azazimiza aba kumurikirwa n'umuco kuri ibi byigisho bakwiriye guhamiriza abandi uko kuri imana yabashinze ubuturo bwo mu ijoro ni urufatiro rukomeye rw'umurimo imana ikorera abantu uyu murimo urareba umuturage wese uri ku isi uratwereka inama y'agakiza ukatugeza ku iherezo ry'ibihe ukaduhishurira insinzi y’intambara yo gukiranuka no gukiranirwa igikwiriye cyane ni uko abantu bose bashishikarira kwiga ibyo byigisho by'ingenzi bakaba biteguye gusubiza umuntu wese ubababajije impamvu z'ibyiringiro bafite ikibazo cya kabiri abantu b'imana bahagarariye ukuri mu minsi ya nyuma tubasha kubabwirwa n'iki ntabwo imana yareka abantu mu rujijo bamwe mu bahanuzi bavuze ku itorero rizavugira imana mu minsi ya nyuma uwa mbere ni Yesaya uwa kabiri daniel uwa gatatu malaki uwa kane Yohana duhere kuri Yesaya yeretswe abantu bazagarura isabato mu minsi ya nyuma yarahanuye ati uwiteka aravuga ati mwitondere iby'ukuri mukore ibyo gukiranuka kuko aka kange kari hafi kandi abanyamahanga bahakwa ku witeka umuntu wese akeza isabato bato abo nabo nzabageza ku musozi wanjye wera umwami imana ikoranya ibicibwa bya israel iravuze iti nzongera kumukoraniriza abandi udashyizeho abe bakoranijwe yesaya igice cya mirongo itanu na gatandatu umurongo wa mbere n'umurongo wa gatandatu kugeza uwa munani eleni wayiti asobanurira isomo mu gitabo cy'intambara ikomeye paje magana atatu makumyabiri na kane umurimo wo kuvugurura isabato mu minsi y'imperuka wari waravuzwe mbere mu buhanuzi bwa esaya agira ati mwitondere iby'ukuri mukora ibyo gukiranuka kuko agakiza akange kari hafi no gukiranuka kwangi kugiye guhishurwa hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu ubikomeza akeza isabato ntayice akarinda ukuboko kwe ngo kudakora icyaha cyose kandi abanyamahanga bahakwa ku uwiteka bakamukorera bakunze izina rye bakaba bagaraga be umuntu wese akeza isabato ntayice agakomeza isezerano ryangiye abo na bo nzabageza ku musozi wanjye wa wera mbanezereze mu nzu yanjye y'urusengero aya magambo yatungaga agatoki ku bihe bya gikristo nk'uko bigaragarira mu magambo akurikira umwami imana ikoranye ibicibwa bya isirayeli ravuze iti nzongera kumukoraniriza abandi udashyizeho abe bakoranijwe ibyo byerekana uko ubutumwa bwa kristo buzakoranyiriza hamwe abapagani maze bamwe muri abo bazaba bubahiriza isabato ni bo basezeraniwe umugisha mugisha umuhanuzi ahera ko agaragaza itegeko ryakuweho uzongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi kandi uzitwa uwica icyuho kandi usibura inzira zijya mu nuhindukira ntukandagira isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera ahubwo ukita isabato umunezero umunsi wera w'uw'iteka ukawita uw'icyubahiro ukawubaha ntuba ikigenge ntiwishakire ibyo kwinezeza ntiwivugira ibyo ushaka kubwawe ni, ni ukouzishimira uw'iteka ubwo buhanuzi burerekeza ku gihe cyacu icyuho cyaracitse mu mategeko y'imana igihe ububasha bw'ubutegetsi bw'i roma bwahinduraga isabato nyamara igihe cyarageze kugira ngo itegeko ryatanzwe n'ijuru risubire mu mwanya waryo icyuho cyari cyaciwe mu mategeko kirasubiranywa imfatiro za kera zirashingwa umunsi wejejwe ugahabwa umugisha n'umuremyi isabato adamu yakomerezaga muri edeni akiri umuziranenge isabato yakomejwe na adamu amaze gukora icyaha akirukanwa muri edeni nziza isabato yakomezwaga n'abakurambere guhera kuri abeli kugeza kuri aburahamu no kuri yakobo igihe ubwoko bwatoranijwe bwari mu bubata mu gihugu cya egiputa muri icyo gihe benshi muri bo basengaga ibigirwamana babuze ubwenge bwo kumenya amategeko y'imana ariko ubw'imana imana Ari yabakuraga mu buretwa yatangarije amategeko yayo mu iteraniro rinini kugira ngo basobanukirwe n'ubushake bwayo bayubahe kandi bayumvire iteka ryose guhera icyo gihe kugeza ubu amategeko y'imana yamenyekanye ku isi maze isabato yo mu itegeko rya kane irakomezwa ntukorere itegeko ryo gukomeza isabato ryahereye kera ikirambere yo kubambwa kuzuka no kuzamurwa kwa yesu mu ijuru kugeza no muri cya gihe ntumwe aze zagombaga kwamamaza inkuru y'ubutumwa bwiza mu mahanga yose umuhanuzi wa kabiri daniel daniel igice cya munani umurongo wa cumi na kane ngo arasubiza ati bizageza iminsi ibihumbi bibiri na magana atatu uko bukeye bukira nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa iri somo wagira ngo ntiriba muri bibiliya kuko ntabwo uzumva abantu benshi baryigisha itorero ry'abadivantisite ryatangiranye n'iherezo ry'ubuhanuzi bw'imyaka ibihumbi bibiri magana atatu ni mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kane nyuma ya kirisito iri somo nzaryigisha mu cyigisho cyihariye mu byigisho biri imbere umuhanuzi wa gatatu ni malaki malaki kane umurongo wa gatanu haravuga ngo dore nzaboherereza umuhanuzi elia umunsi wo witeho ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera ubutumwa bwa elia ubwa yo umubatiza matayo cumi na karindwi mirongo cumi n'umwe ndetse n'ubw'itorero ry'abadefantisite b'umunsi wa karindwi bumeze kimwe bose uko ari batatu bazanye ivugurura bahamagarira abantu kugarukira imana bumvira amategeko yayo no kuramya iyo ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko umuhanuzi wa kane yohana ibyaha ishuwe cumi na kabiri umurongo wa cumi na karindwi ikiyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'imana kandi bafite guhamya kwa yeso reka dusesengure twitonze ubu buhanuzi bwa Yohana tumenye amarenga avuga ku mugore imana ikoresha umugore w'imico myiza kugereranya itorero ry'ayo nyakuri urwandiko rwa kabiri rw'abakora Korinto igice cya cumi na kimwe umurongo wa kabiri haravuga ngo kuko n'abakwereye umugabo umwe ni we kirisito ngo mubashingire mumeze nk'umwari utunganye andi masomo wayabona muri Yeremiya gatandatu umurongo wa kabiri yesaya igice cya mirongo itanu na kimwe umurongo wa cumi na gatandatu naho herekana ko umugore agereranya itorero mu buhanuzi ikiyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'imana kandi bafite guhamya kwa yesu n'ujya kudodesha umwenda bakawukata agace kazasigara kazaba gasa n'umwimerere rero abasigaye basa n'itorero rya mbere ry'umwimerere bafite ibibaranga icya mbere ryitondera amategeko y'imana icya kabiri kibaranga rifite guhamya kwa yesu abantu benshi biyita abakirisito mu gihe basuzugura itegeko rya kane riboneka mu kuva makumyabiri umurongo wa munani kugeza umurongo wa cumi n'umwe ritubwira ngo wibuke kweza umunsi w'isabato niba ushaka gusobanukirwa n'isabato kuri icyo ntoyange banza wige icyigisho kivuga ngo umunsi urute iyindi abasigaye bafite guhamya kwa yesu ibi cumi n'icyenda umurongo wa cumi haravuga ngo kuko guhamya kwa yesu ari umwuka w'ubuhanuzi ibitabo bya Elene wayiti bifitwe n'abandi bantisiti byitwa umwuka w'ubuhanuzi erine wayiti yabayeho mu buhe buryo twinjire mu mateka y'itorero ho gato ibyakozwe n'intumwa igice cya makumyabiri umurongo makumyabiri n'icyenda paul ati kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavuga ibigoramye kugira ngo bakururire abigishwa inyuma yabo elene wayiti avuga mu ncamake aya mateka intambara ikomeye paje mirongo itatu na gatatu na paje mirongo ine imbaraga zose satani yakoresheje ngo arimburane itorero rya kristu n'imizi yaryo zamupfiriye ubusa amaraso y'abakristo ameneka ni, ni imbuto ibibwe ibihumbi byinshi bashyizwe mu nzu z'imbohe abandi baricwa nyamara ahagahaguruka benshi bakabasimbura nuko satani abonye bigenze bityo ahindura imigambi bituma arwanye ubutegetsi bw'imana noneho ahereye mu buyobozi bw'itorero rya kristo ibyo kurenganya abakristo birahosha bisimburwa n'imitego mibi cyane yo kurarikira ibintu by'igihe gito ndetse no kumaranira ibyubahiro by'isi abasenga ibigirwamana binjira mu itorero bemera umugabane umwe w'imyizerere ya kristo mu gihe bahinyura indi migabane y'ukuri rishingiyeho bakavuga ko bemera kristo nk'umwana w'imana kandi bemera iby'urupfu rwe n'umuzuko ariko ntibemeranye ko ari abanyabyaha bakeneye kwihana cyangwa guhinduka mu mitima mu byemezo byabo ku ruhande rwabo biyegereza abakristo babasaba kugirana na bo ibyo biyemeza ngo bagire aho bahurira kukwizera y'ubwoba abakristo benshi bageze aho bemera kudohoka ku myizerere yabo ubumwe bw'ubukristo n'ubupagani butangira ubwo nubwo abo, abo basengaga ibigirwamana berekanaga ko bihannye bakifatanya n'itorero ntibaretse ibigirwamana ahubwo bahinduye ya amashusho yabyo gusa bayasimbuza ya yesu aya n'ay'abatagatifu amahamayobya imihango ya gipagani ubupfumu byose byinjizwa mu myizerere no gusenga uko bifatanyaga no gusenga ibigirwamana ni ko itorero rya kirisitu ryasubiraga inyuma rigatakaza kwera kwaryo n'ubushobozi Na none ubwo Satani yashakaga kugumya gutwara abantu no kwemeza ububasha bw'itorero ry'i roma ari ryo ryihaye ububasha butari ubwaryo yagombaga kubuza abantu gusobanukirwa n'ibyanditse byera ariyo bibiriye mu myaka magana menshi gukwiza ibitabo bya bibiliya ahantu hatari hamwe byari bibujijwe abantu babuzwaga gusoma bibiliya no kuyitunga mu ngo zabo noneho abapadiri b'abayobe badakurikiza amahame bakajya basobanurira inyigisho za bibiliya ku buryo bwatumye papa yemerwa mu isi hafi ya yose ko ari intumwa y'imana agira ubushobozi mu itorero no mu butegetsi icyajyaga guhindura ibinyoma kikabitahura kiri kare kimaze gukurwaho noneho satani yari abonye akito ko gukora ibyo yishakiye igihe umwijima wari umaze gutwikira isi imana yahagurukije abagorozi ari bo baje kwitwa aba protesitanti le protesitantes ubugorozi bwagaruye ukuri mu itorero ry'imana abagorozi bahagurukijwe no kugarura bibiliya mu bantu yari yarahishwe ni ry'i roma mu gihe cy'umwijima eleni weyiti yabaye nk'igisubizo cy'amasengesho y'abantu bari bafite inyota yo kumenya ukuri bo mu matorero atandukanye yaba porotesitanti abatisita abametodisiti abapresibiteriani n'abandi bakomeje gucukumbura mu byanditswe kandi basengera guhabwa umucyo imana yashubije amasengesho yabo ibinyuza mu mwana w'umukobwa w'imyaka cumi n'irindwi yamweretse uko umurimo w'imana uzanesha iyerekwa rya mbere rya elina harmont yarihawe mu kuboza mu gihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kane ye yatumye abantu ibihumbi mirongo itanu bitandukanya n'amatorero yabo bakora itsinda ryiswe abadepantisiti b’umunsi wa karindwi basanze muri bibiliya nta tegeko rikuraho isabato bato babonye ariwo munsi y'esu n'intumwa basengagaho aho ni nko muri ruka igice cya cumi na kane umurongo wa cumi na gatandatu aho herekana akamenyero ka yesu ko gusenga ku munsi w'isabato ibyakozwe n'intumwa igice cya cumi na gatatu umurongo wa cumi na kane makumyabiri na karindwi mirongo ine na kane hari n'amasomo menshi ayo masomo yose yerekana ko intumwa zasengaga ku munsi w'isabato bityo batangira kuyiruhukaho herene wayite yavutse mu gihumbi kimwe magana inani makumyabiri na karindwi asinzira mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na gatanu yakoze umurimo mu myaka mirongo irindwi n'umwe uhereye mu gihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kane yeretswe inshuro ibihumbi bibiri ijwi rye ryabashaga kumvikana kuri kirometero imwe adakoresheje indangururamajwi yanditse ibitabo mirongo inani binini ibitabo magana abiri biciriritse ibitabo bito ibihumbi bine magana atandatu ibibwiriza n'inza ze yandikishije intoki bikubiye mu mapaje ibihumbi mirongo itandatu yanditse ku buzima uburezi imibanire y'abashakanye no kubyumwuka ibyo yanditse byose bifitanye isano na Bibiliya ibitabo bye ntabwo ari ubundi butumwa bitanga umucyo kuri bibiriya mu kwezi kwa gatatu umwaka igihumbi kimwe magana inani mirongo itanu n'umunani yeretswe intambara hagati ya kirisito na satani ni intambara irwanira ubugingo bwacu nicyo gitabo cy'intambara ikomeye yeretswe ibizaba mu minsi y'imperuka imikorere ya satani n'uburyo tubasha kugera ku nsinzi itandukaniro hagati ya eleni wayiti n'abandi bahanuzi benshi b'iki gihe turebe ibumoso imiterere y'ubuhanuzi bwa eleni wayiti ubuhanuzi bwe buyobora abantu muri bibiriya bugira umugambi buzana iby'umwuka ubuhanuzi bw'iki gihe imiterere yabwo ni uguhanura ibizaba biganisha ku irari ry'umubiri aho kuba agakiza ni ukurondora ibyaha by'abandi ni ugukora ibitangaza no gukiza indwara uyu munsi tubona amateruro menshi yivuga ko ari ay'umwuka nyamara benshi ntibabasha gusobanura igitabo cya daniyeli n'ibyaha abo bahanuzi babasha kubona uwasambanye umurozi umujura gukiza indwara guhanura ibizaba n'ibindi none se kuki batamenya amarenga ya gihanuzi aboneka muri bibiliya aganisha ku bakiza kacu eleni wehite avuga mu gitabo cy'intambara ikomeye paje magana abiri mirongo ine n'umunani ati nta muntu wari ukwiriye kuba kuri iyi si y'abazima atazi ibi kubaho ababwiriza babwiraga bayoboke ko ubuhanozi bwa daniel n'ubwa yohana ari ubwiru budasobanukira umuntu cyangwa ngo abe yashobora kubusobanura igitangaje n'uko ingingo zishyigikira imvugo y'uko icyo gitabo ari ubwiru budasobanuka bihabanye n'uko cyitwa ngo ibyahishuwe na yesu kristo iby'imana yamuhereye kugira ngo yereke ze ibikwiriye kuzabaho vuba abantu bitegereza ubuhamya bwahumetswe n'imana ubwayo bashobora bate gutinyuka kwigisha ko igitabo cy'ibyahishuwe ari ubwiru ubwenge bw'umuntu budashobora gusobanukirwa ni koko niubwiru ariko bwahishuwe ni igitabo kibumbuye kwigaye ibyahishuwe miyobora ubwenge ku gitabo cy'ubuhanuzi bwa daniyeli kandi ibyo bitabo byombi byerekana amabwiriza afite akamaro gakomeye Imana ubwayo yahaye abantu amabwiriza yerekeye ibizaba mbere y'imperuka iranga amateka y'isi umuhanuzi agira ati hahirwa usoma hazabaho abadashaka gusoma abo nta migisha bafite n'abatega amatwi hariho nanone abadashaka kumva icyo ari cyo cyose kivuga ubuhanuzi abo nabo nta migisha bazabona kandi ibitondere ibyanditswe muri icyo gitabo abantu benshi ntibakunda kwita ku mabwiriza no ku miburo byanditswe mu gitabo cy'ibyahishuwe abo bose nta n'umwe ushobora kugerwaho n'imigisha ya sezerano yohana yeretswe ibintu bifite akamaro karekare by'umwihariko cyane ku itorero ryo mu gihe giheruka kugira ngo abanga gukora ibyaha bagaharanira ukuri bashobore kwigishwa ibyo'amakimbirane n'ingorane bibategereje nta muntu ukwiriye kutamenya ibigiye kuba kuri iyi si ibyo ni ibikorwa bikoranye ubucakura bw'umwanzi kugira ngo ajijishe abantu be kumenya ibishyira ku mugaragare ibinyoma bye ikibazo cya gatatu ni irihe tandukaniro riri hagati y'abadivantisite n'andi madini umudivantisite wese wiga bibiriya ye neza abasha gusobanura adasobwa buri jambo ryose ry'amarenga ryakoreshejwe mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gihe abantu benshi bavuga ko igitabo cy'ibyahishuwe ari ubwiru budashobora gusobanuka dore mu nshampake ibintu bitangaje biboneka ku itorero ry'abadivatisite a itorero ry'abadivantisite ni ryo ryonyine ryujuje ibiranga abasigaye rifite inshingano yo guhamagarira abantu gusohoka mu matorero y’ubuhakanyi b itorero ry'abadivantisite ni ryo torero ryonyine rya giporotesitanti ryakwiriye ku isi mu gihe gito mu bihugu magana tatu makumyabiri na bine bigize umubumbe w'isi rikorera mu bihugu magana abiri na birindwi iyi ni raporo ya bibiri na kane uyu munsi urumva ko rimaze kurenga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ubwo umuyobozi w'itorero ry'abadivatisiti mu rwego rw'isi yazaga mu ivugabutumwa hano mu rwanda mu byumweru bibiri habatijwe abantu ibihumbi ijana na bine ibi nta gihe byabayeho mu mateka y'isi iki ni igitangaza abantu batabona ubushakashatsi bwakozwe n'ubuyobozi bw'itorero ry'abadivatisiti ku rwego rw'isi raporo y'ibihumbi bibiri na cumi kugeza ibihumbi bibiri cumi na gatanu buvuga ko amasegonda umunani umuntu umwe ahinduka umudivantiste ku isi mu munsi umwe abantu ibihumbi bitatu bahinduka abadivantiste mu masaha abiri n'igice itorero rimwe riravuka ku isi none se ibi ntibitangaje se itorero ry'abadivatirisite ryigisha inzira y'agakiza niryo torero ribwiriza iby'ubuturo n'umurimo kirisito akorera mu ijuru ryavutse mu gihe gikwiriye cya gihanuzi nta handi wasanga bigisha iby'imyaka ibihumbi bibiri magana atatu yageze ku iherezo mu gihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kane ari na ho umwaka itorero ryatangiye de itorero ryigisha gukurikiza amategeko y'imana yose harimo n'isabato ryizera ibyo Yesu yizeraga urugero urupfu ni ibitozi nibyo yesu yavuze kuri Lazaro ubwo yari yapfuye yaravuze ati Lazaro arasinziriye avuga urupfu rwe'' muri iyo hantu igice cya cumi na kimwe umunwa wa cumi n'imwe kugeza cumi na kane umuntu zo wo kwibiza ''yesu yibiye mu mazi'' igihe johana mubatiza mubatizaga ni muri matayo gatatu cumi na gatandatu kirisito azagaruka gutwara abakiranutsi yesu ubwe atanga isezerano ati ndagiye kandi nzagaruka ngiye kubategurira aho muzaba johana cumi na kane umurongo wa mbere kugeza gatatu kirisito umuhuza hagati y'imana n'abantu yesu ati ni ingenzi rero kuri n'ubugingo ntawujya kwa data ntamujyanye yohana cumi na kane umurongo wa gatatu hanyuma hameye ayandi menshi eyi igihe uyemeje kuba umudivansi uba ugize amahirwe yo kuba wakura mu by'umwuka igihe ubishatse kuko iri torero ryahawe inkunga n'imana yo kubona umwuka w’ubuhanuzi utuma abaririmo basobanukirwa n'uburiganya bwa satani bakamenya na bibiriya ikitonderwa ushobora kuba wakurikiye iki kigisho ukaba uri umudivantisite ugatangira kwishima no kwikubita mu gatuza kuko uri mu idini y'ukuri kuba mu idini no kuba umukristo biratandukanye ushobora kuba mu idini y'ukuri ariko ntukure mu by'umwuka biba ari imfabusa turasabwa kuba amaso satani afite ibishuko kuri buri rwego rw'abantu satani akimara kubona havutse itorero rigaruye iby'amategeko iby'isabato yabateguriye imitego y'umwihariko mu gitabo inyandiko z'ibanze paje magana abiri na kabiri emerewe w'ayiti ati ndetse Satani akoresha abamarayika be inama bati icyambere abafite amafaranga mubatere kugira ubugugu icya kabiri mubatere gushyamirana bapfa ubutaka gatatu musenye urukundo hagati yabo kandi muce intege aba avuga ikibazo cy'amafaranga mu kigero cy'ibanze reka twumve aya magambo neza mu majwi yandi nabonye ko satani yategetse abamara gutega imitego yabo cyane cyane abari bategereje kugaruka kwa kirisito kandi bagakurikiza amategeko yose y'imana yaravuze ati ariko agatsiko kabubahiriza isaha bato twanga nimugende mugende mutere abatunze amasambu n'amafaranga gusindishwa no guhangayika mushyira imbere yabo iby'isi mu buryo bubareshya cyane kugira ngo babikunde kandi babiramye nk'ibigirw'amana nihagira abagerageza gutanga muzabateza ubugugu kugira ngo batange baguna niba bishoboka muteze umuvurungano n'urujijo musenye urukundo bakundana hagati muri bo ni mu bishobora mutegeka ikijyanye n'amafaranga cyose maze bituma abagabura babo bagira kurarikira no guhangayika nimushobora kubatera gushyira urukundo rwabo kuri ibyo bintu tuzaba tubifitiye nabonye Satana sata imigambi ye neza kuko Satani abona ko igihe cye ari kigufi atera abantu kurushaho kwikunda no kurarikira Satani n’abamarayika be bandika ibikorwa byose by'ubugugu no kwikunda kose by'abo bantu maze akabyereka yesu n’abamarayika be bera bityo akavuga ba nkigati ngaho bayoboke ba kirisita bari kwitegura kuzajyanwa mu ijoro bake mu badivantisite ari bo bagiye mu ijuru nubwo bahawe umucyo uwutuwe abandi birababaje yaranditse ati mu nzozi zanjye umurinzi yahagaze mu muryango w'inyubako ikomeye ni uko akajya abaza buri wese ushaka kwinjira muri iyo nyubako ati mbese wakiriye nk'uka wera yari afite umunzani mu ntoki ze kandi bake bake cyane nibo babashije kwemererwa kwinjira biri mu gitabo selagiti mesajizi umuzingo wa mbere paje ijana n'icyenda elene wayite nubwo yabonye bake mu badivansisite arimo bagiye mu ijoro ntiyigeze ajya mu rindi torero yari yarisaziyemo yaravuze ati nubwo mu itorero harimo ibidatunganye ntibizaburamo kugeza iherezo ry'ibihe iri torero ni umucyo umurika mu isi yahinganijwe n'icyaha rifite intege nke ntirishyitse rikeneye gucyahwa no kugirwa inama ariko kirisito arihanze amaso kuruta ibintu byose hano ku isi amina ibi biri mu gitabo cyitwa tumanyaje pure giriza ibihamya by'itorero umuzingo wa kabiri paje magana ane cumi na gatatu na magana ane cumi na kane ikibazo cya kane mbese abadivansisiti nibo bonyine bazajya mu mw'ijoro eleni wayiti arasubiza mu gitabo intambara ikomeye paje magana atatu makumyabiri na kabiri na magana atatu makumyabiri na gatatu ni koko mu itorero gaturika harimo abakristo b'ukuri abantu batagira ingano bo muri iryo torero bakorera imana bakurikije umuco wabarasiya kandi kuko batahawe uburenganzira bwo kwigenzurira ijambo ryayo ni cyo gituma batamenya ukuri uko ariko ntabwo bigeze na rimwe bamenya itandukaniro hagati yo gusenga k'umutima wiyeguriye imana n'uburyo bwinshi bwo gusengera mu migenzi itandukanye imana irebana imbabazi n'impohe nyinshi be abo bantu bigishijwe kwizera gufuditse kandi ko izohereza imirasire y'umucyo irasire mu mwijima w'icuraburinda ubatwikiriye izabahishurira ukuri nk'uko kuri muri yesu kandi benshi bazafata icyemezo giheruka cyo gufatanya n'abantu b'imana ariko abakristo bo mu bihe byashize bubahirizaga umunsi wa mbere w'icyumweru bizera ko ari umunsi wategetswe n'imana muri bibiliya kandi n'ubu mu matorero yose utaretse no mu itorero gatolika y'i roma harimo abakristo bizera rwose babikuye ku mutima ku icyumweru cyategetswe n'imana imana, imana yemera ubwitange bwabo no kwizera kwabo ariko ubwo kuruhuka ku munsi wa mbere bizaba itegeko ry'agahato kandi abantu bose bamaze kurasirwa n'umucyo w'ikiruhuko nyakuri uzaramye roma mu kimbo c'imana azaba yihitiyemo gusenga inyamaswa mu kimbo cy'imana ahisemo ikimenyetso cy'ububasha bw'inyamaswa kuruta icyoububasha bw'imana kandi azubahiriza amategeko y'abantu kuruta amategeko ya yehova nuko rero uwazahabwa ikimenyetso c'inyamaswa kizaba ari igihe cyo guhitamo ku mugaragaro hagati y'amategeko y'imana n'ay'abantu kugira ngo uuzakomeza kugomera imana ashyirweho ikimenyetso cy'inyamaswa kwifatanya n'abadivantisiti ahubwo agashinga idini ye akajya aruhuka ku isabato ntabwo byaba ari byo byiza dukurikije ibyanditswe byera yesu ntiyigeze ashaka ko habaho urudubi rw'amadini ajijisha kandi avuguruzanya mbere gato y'uko abambwa yarasenze ati ngo bose babe umwe nk'uko uri muri data nanjye nkaba muri wowe ngo nabo babe umwe muri twe ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye yohana cumi na karindwi umurongo makumyabiri n'umwe yesu niwe wivugiye nanone ati mfite n'izindi ntama zitari izo muri uru rugo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi rizaba umukumbi umwe zigire umwungeri umwe yohana igice cya cumi umurongo wa cumi na gatandatu ubuhanuzi bwa bibiliya bwerekana ko isi igiye gusoza iriho amatsinda abiri gusa itsinda rimwe rizaba rifite ikimenyetso cy'imana irindi tsinda rifite ikimenyetso cy'inyamaswa ibya cumi na kane umurongo wa karindwi itsinda rimwe riri kuramya imana ibya cumi na kane umurongo wa cyenda itsinda rindi riri kuramya inyamaswa ukurikije uko ibintu byitwaye muri iyi minsi mbese ubu ni igihe cyo kwiremamo ibice cyangwa ni igihe cyo kwiyegeranya abantu bagafatanyiriza hamwe kubwiriza ubutumwa buheruka bagahinduka ijwi ry'imana ikibazo cya gatandatu kinaheruka kuki nahisemo kuba umudivatisiti kandi no muri bo harimo abantu babi ndetse muri bo ari bake bazajya mu ijuru yohana kane umurongo makumyabiri na kabiri yesu ati dore mwebweho musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu bayuda abayisilayeri cyangwa abayuda uyu munsi ni bande umukirisito w'ukuri niwe mw'isilayeri cyangwa se niwe muyuda mu by'umwuka abaromu icyenda umurongo wa munani na makumyabiri na kane kugeza makumyabiri na gatandatu ikirango cy'abayisilayeri ni isabato bato ezekeri makumyabiri umurongo wa cumi na kabiri none se muri iki gihe abakirisito bubahiriza isa bato ntibande batarabadivantiseho umunsi wa karindwi yesu yacyashye abayobozi b'abayuda mu gihe cye ariko ntiyigeze akuru kuri muri bo nano uyu munsi rero hagomba kubaho abantu bahagarariye ukuri uko baba bameze kose mbese ubu ntabwo ari cyo gihe wafatiramo icyemezo cyo gukorana n'imana ubasha kubihitamo guhitamo ni ukwawe niyesu uguhamagara ngo umukurikire imana iguhire wari kumwe na pasiteri w'umugabo silvesitire